Reka nongere mbasuhuze, mbabwire ngo mumeze mute, abakunzi b'Abasirimu TV? Natwe rero reka tubabwire ko tumeze neza kandi duhama tubategura byinshi cyane bitangaje kugira ngo dukomeze turyoherwe n'ubuzima, cyane ko no kumenya ari ibintu byiza cyane bishobora kugufasha kuruhuka, hanyuma ukaryoherwa n'isi muri rusange. Muri Biratangaje y'uyu munsi twabateguriye piramide yo mu Misiri. Piramide rero ni inyubako ziba ku isi zimaze imyaka myinshi cyane, kubera ko inyinshi ziri ku isi zubatswe mbere y'ivuka rya Yesu, ariko n'ubu kugira ngo bazubake bikaba byarananiranye. Abantu benshi rero bibaza byinshi cyane bitandukanye by'ukuntu abantu bariho muri icyo gihe babashije kubaka piramide nta n'ibikoresho bafite, bikabayobera. Piramide tuzisanga mu gihugu cya Misiri cyane, niho dusanga piramide eshatu zishaje kurusha izindi zose ku isi. Zikaba rero ziri mu gace bita Giza mu Misiri, aho rero izi piramide zubatswe mu myaka 2580 kugeza imyaka 2560 mbere y'ivuka rya Yesu. Urumva ko imaze imyaka myinshi cyane. Ifite rero metero 146.7 z'ubutumburuke, hanyuma ikagira na metero 230.34 z'uburebure. Urumva ko ari inyubako nini cyane. Ikaba rero kandi ifite umubyimba ungana metero kibe 2,583,283. Abenshi mu bahanga bagerageje kuyubaka ariko biranga, birananirana, aho rero abenshi bahera bavuga ko babifashijwemo n'ibivejuru cyangwa se n'izindi mbaraga zitari izo hano ku isi, kubera ko ibintu bakoze n'amabuye yayubatse ukuntu yabaga aremereye, kugeza kuri ubu rwose n'abahanga benshi bagerageje kuzubaka ariko bikabananira. Ibi rero bigatera urujijo abahanga ndetse n'abantu muri rusange kwibaza ukuntu abantu ba kera babashije kubaka izi nyubako zifite ubuhanga buhanitse, kugeza n'aho kuri ubu rwose nta bantu babasha kuyubaka, bikabayobera. Reka tubashimire mwese twari kumwe, mwari kumwe nanjye Obedi Bizimana, Abasirimu TV. Mukore subscribe niba mutarayikora, ariko niba mwaranayikoze musharinge mu nshuti n'abavandimwe, nabo babashe kureba ibyiza binyura ku Basirimu TV.